dukomeze kwibutsa ko Perezida Kagame yasinyanye amasezerano na Perezida Habyarimana, yamara gusinyana amasezerano na Perezida Habyarimana akamuca inyuma, akamukubita urusasu, akamuhanura nk'uko abaturage mwibuka. Hari indirimbo yigeze kuririmba Kagame yagiye mu Mutara, hari habaye ibirori, haza ababyeyi bateze urugori bararirimba bati rwose ikinani cyaratambye, Kagame wacu aratambuka aragitikura. Abo bantu bakuye kuri scene batarangije no kuririmba, icyo gihe abo baturage ntiwabarenganya, baririmbaga indirimbo yari iri mu gihugu. Murabizi ko nyuma za 1994-1995 intero yari imwe yuko FPR yabashije kwikiza umwanzi iganura Habyarimana, ariko uko politiki yagiye izamuka baje kubona yuko bibeshye, ko nibakomeza kuvuga icyo kintu tuzi neza yuko guhanura indege Habyarimana ari bimwe mu byagize cyangwa se mu byihutishije ishyirwa mu bikorwa rya genocide, ko bizabakoraho bahindura umuvuno batangira kubihakana n'ubivuze bagatangira kumukurikirana. Uko niko FPR ikora. Ubugira kandi inshuro nyinshi ntabara Perezida Kagame ndetse n'umufasha we bakoze ingendo zitandukanye zo kumvikana na Perezida Museveni n'umufasha we. Muribuka inshuro bagiye bahura, ndetse hakaba n'igihe bagabirana inka. Ibyo byose Perezida Kagame ariko ntacyo byamubwiye, uko bwacyaga n'uko bwiraga niko yahinduraga umuvuno. Ni ukuvuga ko uko bigenda kose Perezida Kagame akurwara inzika, akakurwara inzika kugeza igihe abashije kugera ku mugambi we yari yaratangiye. Muribuka igihe Perezida wahoze ari Perezida wa Tanzania avuga ati u Rwanda rukwiye kumvikana n'abarurwanya abo ari bo bose, kandi nubwo yaba ari FDL. Icyo gihe umujinya we Perezida Kagame ajya imbere mu masengesho avuga ko azamutegera ahantu hizewe akamuhitinga cyangwa se akamukocora. Ibyo byose rero ni inzika Kagame akunda kugirira abantu bose batumvikanye muri politiki, kuko kutumvikana muri politiki bibaho, birashoboka. Abantu bashobora kutumvikana ku kintu runaka, ariko kurwara inzika umuntu kugeza n'igihe urwara inzika bakuru b'ibihugu ugashaka kubambura ubuzima, ibyo ni ibintu biranga Perezida Kagame. Tukaba rero tubwira abakuru b'igihugu cy'u Burundi ko kandi nta nicyo tubabwira, kuko nabo barabizi ko igihe cyose badacunze neza uwahekwaga ngo yigenze nabo azabagerera mu kebo nk'uko yagereyemo bagenzi babo. Bakomeje n'Ubugande kuba gushingira kuri makiyaje, gushingira ko ibibazo dufitanye birahari, ariko nta mpamvu yuko tujya kwiha rubanda. Ubundi niko abavandimwe babana, ubundi niko abaturanyi babana, niko umuryango ubana. Iyo hari ibibazo mufite ntabwo biba bikwiriye ko bijya ku karubanda kugira ngo abantu babyumve. Seveni rero na Kagame bakomeje kugirana umubano wa makiyaje kugeza igihe ibintu bitangiye kuba birebire, kugeza igihe Museveni atangiye gutekereza yuko Kagame ashobora kuba arimo kurengera mu bintu byinshi yakoraga. Muribuka za cases zitandukanye zo gushimuta impunzi, nibuka cyane cyangwa se namwe mwibuka ni ya Lieutenant Joel Mutabazi wavanywe mu gihugu cy'u Bugande, yari protected cyangwa se yari arinzwe arindiwe umutekano mu gihugu cy'u Bugande. Nka biriya mbese mubona bikorerwa General Kayumba Nyamwasa muri Afurika y'Epfo, umuntu aba arinzwe na HCR agacungirwa umutekano, ndetse akaba ari ahantu hazwi n'abantu bakeya cyangwa abantu, ariko kubera ko Kagame yari afite ibyitso mu gihugu cy'u Bugande mu nzego zitandukanye
yabashije kumenya aho Lieto na Joe Mutabazi aherereye baramushimuta bamujyana mu gihugu cy'u Rwanda n'ubu ngo bakaba arimo kuborera muri prizo zo mu Rwanda. Impunzi nyinshi zakomeje kugenda zicwa izindi zikajyanwa mu Rwanda. Hakaba hari na za menace cyangwa se rumors zivuga ko President Museveni yagiye yakira za menace zitandukanye zivuga ku buzima bwe, zivuga ko Kagame yagerageje uburyo bwinshi bushoboka kugira ngo amwirenze bikananirana. Amatora y'Ubugande kandi nabwo Kagame yagiye yivangamo cyane ku buryo ntawe uyobewe inkuru zavuga ko kiza basic ikomeje guhatana na Perezida Museveni yahabwaga ubufasha bukomeye na Perezida w'u Rwanda. Ntabwo kandi twirengagije yuko ubu muri iyi minsi hariho amakuru avuga yuko uyu muhungu Bob Wine wari umucuranzi cyangwa se ukiri n'umucuranzi na ubu akomeje gukoresha imbaraga akura mu kadomo cyangwa se mu gihugu cy'u Rwanda. Tukaba kandi twarakurikiranye na none amakuru ya Amama Mbabazi wari mu buyobozi bukuru bw'ishyaka rya Perezida Museveni, nawe bivugwa ko ashobora kuba yarashutswe cyangwa se agakomeza gusunikwa na Perezida Kagame. Karekayihura wari umupolisi mukuru mu gihugu cy'Ubugande akaba mu by'ukuri afashwa bikomeye cyangwa se yagiye afatanya na mwene wabo Jack Nziza mu kugambanira cyangwa se guhemukira impunzi ziri mu gihugu cy'Ubugande zikomoka mu Rwanda. Twibutse ko mu gihugu cy'Ubugande hari impunzi nyinshi cyane zahungiyeyo zikaba mu by'ukuri zigerageza igihugu cy'Ubugande gikomeza kugerageza kuzirinda no kuziha ubufasha bwose gishoboye. Ibyo rero bikaba bibabaza Perezida Kagame cyane, uvuga ko abamurwanya benshi baturuka muri icyo gihugu cyangwa se abahunze igihugu cy'u Rwanda bakaba baca mu gihugu cy'Ubugande. Kesi nyinshi zitandukanye yagiye akomeza kuvuga zirimo iza maze kuvuga Lieutenant General Kayumba Nyamwasa, hakaba harimo Colonel Patrick Karegeya kamwe n'abandi bakomeye bari mu gisirikare cy'u Rwanda bagiye bahunga Kagame ngo baciye mu gihugu cy'Ubugande. Ibyo Kagame akaba atarabyifuzaga na gato, akaba yifuzaga ko ukandagije ikirenge i Bugande bahita bamuhambira bakamugarurira. Ibyo rero bikaba ari ukwica amategeko agenga impunzi. Mu muco wa Kinyarwanda ho inyamaswa irimo guhigwa n'abahigi iyo yirukiye mu nzu iwawe wigikaho, nta ukwiriye umuhigi ntashobora kuza ngo ayikure mu nzu iwawe. Iyo yabashije kwinjira mu nzu iwawe ubwo iba ikize iryo ijoro, kandi nawe ntabwo ushobora na gatoya kuyibaga ngo kuko ari inyamaswa. Urayikingurira ikagenda igihe abahigi bamaze kugenda, bakazajya kuyica ikindi gihe umuhigi adahari. Niko bigenda mu mateka y'u Rwanda, mu mateka y'isi. Umuntu uguhungiyeho cyangwa se inyamaswa ntushaka kuyigirira nabi. Perezida Kagame rero abashaka ko Museveni yica umuco akagambanira impunzi, akagambanira abantu baje batakamba, akagambanira abantu baje bamuhungiyeho, akababoha akabamushyikiriza. Ibyo Museveni yabikoze kubera yuko afite umutima, akaba ari umusaza ufite umutima wo gukunda abantu. Mbibutse ko yaba impunzi zahunze intambara zimeze nk'izanyuranyemo n'impunzi zabaga mu nkambi za Nyakivara, hakava impunzi zisubiye mu Rwanda zigiye kubyina intsinzi, hakagaruka izindi zihunze abaje kubyina intsinzi. Nguko ko Museveni n'igihugu cy'Ubugande babayeho, umuntu wese uhageze akurikirwa cyangwa se aba protected n'amategeko agenga impunzi. Uvugisha ukuri kugira ngo opposition yiyubake, barusahurira mu nduru abayobozi b'amashyaka cyangwa se baza movement cyangwa se baza societe civile badakora inshingano bagomba gukora nk'uko babyijeje Abanyarwanda. Nta bitangaza tubasaba, ariko iyo umuntu asohotse mu rugo iwe akavuga ati ntangaje ku mugaragaro ko nshyizeho ishyaka rizajya kubohora Abanyarwanda mu ryitabiri, ni igihango ubugiranye n'Abanyarwanda, ni amasezerano uba wemereye Abanyarwanda, kugiye
kugira ibyo ukora ukayobora iyo movement cyangwa iyo parti yawe, ariko wibuka ko wagiye kuri radio ukavuga uti ngiye kubohora abanyarwanda. Abanyarwanda rero dukeneye kubohorwa. Mese kamwe uvuga uti birananiye, si nkibashije kuyobora, abandi bafate inshingano, ariko ntuzagaye cyangwa se ngo wikome abakunenga. Ibyo nibyo tunenga na Kagame, ibyo nibyo tunenga n'abandi. Igihe umuntu akunenze yubaka, ntabwo bikwiriye kugira uwo bibabaza. Tunengane, twiyubaka. Ntihagira icyo ubona kuri mugenzi wawe kitari cyiza, ntukamuhishire. Tari mu rwego rwo kumusebya, ariko ari mu rwego rwo kugira ngo yiyubake. Kuruti hariya wakoze ikosa, werukanye abantu, wateje akavuyo mu nama, wahamagaje inama itari ngombwa, mu mukwame, mu mucyayi. Ariko ibintu byo gukomeza guhishira n'abanyarwanda bakabibamo victime, ntabwo tuzakomeza kubyihanganira. Ibi ngibi nibyo byabaye, abantu bakomeza guhishira Kagame, baramuherekeza ye, baramubundikira, arica, ariyongeza, arica, ariyongeza, yica intare batinya, yica andi, ariyongeza, ariyongeza, baragenda burupa no mu Rugwiro baterekayo. Uyu munsi nta wundi ukopfora, uvuze aramukindura, uvuze aramufunga. Nibyo bikomerezwa bye byose yagiye afatanya nabyo byose. Abavugaga bati nyabuneka ni umuntu wacu rwose, ni uwo mu muryango, urabona twasangiye imvungure Nyakivara, Kahunge, I don't know where, ariko tumwihanganire. Bose yabasubiyemo. Ngiki gihembo cyo kwihanganira ibintu nk'ibyo ngibyo, ngiki gihembo cyo kurebera ibintu nk'ibyo ngibyo. Rwose uyu ni umurescape mugenzi wanjye, twarirukankanye turahungana, duriye guhaguruka. Yaba ari umurescape mugenzi wawe, yaba ari uwo mwabanye mu nkambi tingitingi, yaba ari uwo mwabanye mu nkambi ya Nyakivara, yaba ari Shungerezi, yaba ari uwo mwabanye Ngagara, yaba ari uwo mwabanye Kinshasa, yaba ari uwo mwabanye Canada cyangwa se Etats Unis, Washington, wherever, aho ariho hose, umuntu udakoze inshingano ze zo kubohora abanyarwanda nk'uko yabyiyemeje akwiriye kwamaganwa. Ibyo kandi abantu barabyumva bakibwira yuko ngo ari amagambo radikambira bivuga ejo bizarangira. Na Kagame niko abyibwira, avuga ati muraririmba deshie aboire caravane passe, muzajya mukomeza muvuge, ariko train murayizi, niko avuga ati iragenda mumoke mpaka. N'abandi rero niko bibwira, baribwira ko turimo kumoka kuri radikamba, ko ibi bizarangira. No, umuyaga w'impinduka uzabageraho, le vent du changement izabageraho, the wind of change izabageraho. Aho muri hose tuzaba kora uko dushoboye kose kugira ngo umuyaga w'impinduka ubagereho. Mukore ibyo mugomba gukora kugira ngo tubohore abanyarwanda. Bitabaye ibyo ngibyo, abanyarwanda aho bari hose bazadufasha kugira ngo abo bantu bababeshye, abo bantu barusahurira mu nduru babikize. Byanze bikunze, igihe cyose nkunda kubasubiriramo igitekerezo cya Rwanyungana Rwabugiri. Igihe Rwabugiri umushikazi yamugeraga ibere, Rwanyunga yahagaze hakurya aravuga ati nubwo twari twaje mu mihigo, hagarara ku musozi aravuga ati mana yanjye, mana y'u Rwanda, nzasubira mu Rwanda mvuga iki? Igihe uriya mushikazi azaba amaze kwirenza umwami, yibagirwa imihigo yose akora, iyo bwabaye akora mu maranga, yibwira baranga myamba, akora mu mitana, yibwira batanazi, mushikaze amwamurura ku mwami. Kiba ari n'igitekerezo, ariko burya igitekerezo kingana kariho. Nta kintu twazaratira abanyarwanda n'iyo u Rwanda rwazaba rwarabohowe, mu gihe bakomeje kwicwa, mu gihe bakomeje gufungirwa ubusa, mu gihe bakomeje kwicishwa inzara, dufite abapolisi
politisi barusahurira mu nduru bicara gusa bakareba imyanya yabo bakareba ibifu byabo bakareba ibyo bagomba gukora nihagiye ikintu bakora natwe tugaceceka.